Kandi ndizera nshobora kuzaba gomme isiba amarira yose mu buzima bwawe. Uzaba? Gomme. Isiba? Amarira yose mu buzima bwawe, nubinyemerera ariko. Chris. Cyane ko tayari watangiye kubikora mu buzima bwanjye, so I just want to return the favor. Chris. Karame. Nkuko nabikubwiye, umuntu agera hano yaruhuye n'abantu benshi batandukanye. Sibyo, nkuko twabiganireho. So please, ntuzakinishe amarangamutima yanjye. Nimbikora se bizagenda gute? Uzamusubije inyuma cyane, kuko nari naravuze ko njye ntazasubira mu rukundo. But hey. Bitewe wenda na past yanjye, ariko Erega Urabizi. ntawe kwivumburira urukundo, sibyo? Queen, Imana iba ishaka ko duhura n'abantu batari abanyawe, batari abacu mu buzima, kugira ngo umunsi twahuye na wa wundi wacu nyine tuzabashe kumenya uko dutwara iyo mpano duhawe, sibyo? Yeah. Urukundo rusanga uwemera kongera kwizera kandi yarahemukiwe, yaranababajwe. So kuri njyewe ndumva kuba twarafashe umwanzuro wo kongera gutangira, tukemera guha urukundo umwanya mu buzima bwacu, nzi neza ko kuvuga ko bizatugwa neza numva atari ijambo rihagije. Gusa icyo nzi cyo, biracyaza, sibyo? Kandi utuma nizera ko kugira ngo nkunde benshi, nagukunda wowe gusa, ahubwo nkagukunda mu buryo bwinshi. Buri munsi nkajya nkuvumburiraho utukoryo two gutetesha no gutonesha. Nelson. Utera isoni. Udukoryo? Yego, nka twa tundi nyine. Twandika. Twa tundi tw'abantu bakuru. Chris. Queen. Cyatumwe twabarafinda. Na oya. Twe barafinda akunda umugore we, ntabwo ujya ubakurikirana. Ntabwo mbizi, ntabwo nzi uko abandi bakunda, kubera ko rega ntabwo urukundo nta formule rugira. Hmm? Urwanjye ni wowe uruhereza umujyo n'injyana, nabihuriza hamwe nkumva uretse no kuba ndi umugabo uhamye, ahubwo ndi umwami, ndi umutware. Ninde watuza guhimbaza Imana? Biratangaje. Ese wewe ubwitonzi usigaranye muri iyi minsi ko udaheruka kuvana, ko ntaheruka kumva umbwira ngo ati ngo ndagiye, ngo ngiye kureba chéri, ngo nshobora kumara amasaha 2, nshobora kumara amasaha 4, twa tugambo twawe ko udaheruka kutumbwira. Mbese ni ikibazo? Ni ikibazo ni ukuri. Nta minsi ingahe yajyaga ishira utansabye uruhushya ngo ugiye kureba Yannick, none twaciyemo igihe. Sha nyine muri iyi minsi nyine ndi gushaka kuba ndi mu rugo nk'umukobwa. Nk'umukobwa? Nese watemberaga nk'umuhungu? Ese ko mujya munserereza ngo nkunda ngo kujya gukora shiririka, nyine nicare mu rugo nanjye ntuze. Nyambo, nizere ko nta kibazo ufitanye na Yannick. Ko udaheruka kujya kumusura? Nyine urumva. Apana nyine urumva, kumva uko ndi kumva, ahubwo mbwira bite. Nyine afite akazi kenshi. Ibaze Yannick yageze akazi kenshi ku buryo ubura uko ujya kumureba. Neza ni ubwa mbere yaba agize akazi kenshi. Anti nawe rero nibyo ndi kukubwira ni ukuri. Nyine ikibazo uri kubinsobanura ku buryo ntabyumva, nsobanura mbyumve, kuko Yannick n'ubundi hari igihe yajyaga agira akazi kenshi ukambwira ngo ugiyeyo ngo ariko aracyari mu kazi, nkakubwira se waba uretse ugataha nimugoroba yahageze, ngo oya, ngo ngiye kugenda mbe mpicaye, ngo ndabande ba televiziyo, ngo araza ahansanga. None niwe uri kumbwira ngo afite akazi kenshi. Nyine muri iyi minsi yarambwiye ngo hari ibintu arimo aratunganya, ngo nimbe muhaye umwanya gato nabisoza nyine bizongera bimere nk'ibisanzwe. Rero niyo mpamvu. Okay. Ariko nawe urabizi ibyo bintu nyine ni iby'akazi arimo. Nyine yambwiye ko ari iby'akazi. Cyangwa nuko uretse gatoya. Were you just singing? Yeah. None se uretse gatoya, uri mwiza, ufite ubwenge, ubasha no kuririmba, wararemwe, warabyawe.